bakumva ko umuntu ageze muri Kigali bakamenya ko uri umuturage bahita bagushimuta ukabura burundu bakakugira n'ahantu utazi ahantu kuko aravuga hari giye bukera twumva ngo habagaho abantu bajana abantu batari bakakugurisha tekereza umuntu w'umugabo utekereza kuba mushimuta bakamugurisha gari ubuturage kuko ubunagaragara pe ufite n'intuza nifatizo yego cokora mbabaga hari 2019 2000 oya naje mu cyo giye naje 2018 yego 2018 bambajije umumotari namubaza ngo kuri Serena nangahe sinamubaza ngo ni hehe kwiva hano nyabwo kugera kuri Serena nangahe ati ni 500 umva ni make noneho ntago nenda cirikanya ntaza hano yego nenda mu cirikanya nkute ntazi yonje ese mane okay ndayaguha mpita mbwira wa muse muzi turicara turagenda numvaga ikintu bita resansere yego numvaga bavuga ngo hari ikintu uhagararamo kikakuzamura ngeze kuri Serena mbona hari kwaka ndavuga nti ni muri Amerika ngeze tumwe Deliane karabaye noneho ahantu hari kwaka ninji turinjira amba ntanze namba z'uwo muntu bamwe bari kuri kishi baramuhamagaye baravuze ati okay mumureke nze kumufata araza mukumfata ngira ngo turagenda ku masekariye mbona nka sahana nyinji zano tu akanza akantu umuryango ngo nibwo bwa baro yibonye funguka none ni nkabonye bwa mbere yakanze ku kantu nka guca gato yaragakanda mbona umuryango ngo uhita ufunguka mu gufunguka mbona arinje ngo twinjire mu kwinjiramo abarafunze mbona rebya kandi kantu mbona kana arakanze ngo numva ikintu ngo kira tuzama none njewe sinde biyo kuje ngo nkareba wa musemuzi wacu kamabwira tugiye hemwa ko kiri kutuzama bisaje tapirura winjiye mute ureba ikintu cyune kiba kizamuka baravuze ngo niho turanyura noneho imbere yanje hari umugore yego nanje njaho none wa mugore uri imbere avaho avuyeho ngira ngo gitegeko rya ku kibuga retegetse ko twese tuvaho naho cyaca komeye kumvana jara cyara nkubisa no munsi y'irenge ndabambara ngo ku mugongo w'umugore kaza mu kiganiro inkuru yanjye hano turi muri Sunday Park ndi kumwe n'uyu mugabo witwa Sekazuba subgambe mu mubonye mu biganiro byacu by'umwe ku munkuru yanjye ushize tuganije ku byakeye n'ubuzima tuganiriza ku byo yaciyemo kuntu yari umukene uyu munsi akaba ari umugabo navuga ngo Imana yahaye ubuzima Sekazuba twonye kukwakira murakoze Gerard nange nishimiye kumwongera kunyakira nange narimba kumbuye amakuru rero ni meza turashima Imana ku nshuro ya mbere mu mujyi wa Kigali hari ryari niki utagiye hibagirwa uzi Kigali mu nshuro ya mbere nzi Kigali naje ndaza muri Serena Hotel yego Serena Hotel nari nakuwe n'umuntu wari uve Sudani azanye abana be ngo mbasengere yego noneho ubwo nari menyereye iwacu umujyi naje gamuno wa Musanze yego noneho uwo muntu duhurira hehe muhuzwa n'umuntu w'i Bugande avana abantu Juba abazana hano i Kigali ariko ambwira ko turarara muri Serena ariko nkumvaga kera baririmbaga ibintu hotel Serena hotel yarizwe yego noneho nanjye nambaraga koti ndaza nyabugogo nari impazi yego mvuga ngo nyabugogo naciye nyabugogo nkajya mu mutara ariko niho nari ninjiye mu mujyi wa Kigali nijoro mbese yego we nacaga kumanywa ngiye mu mutara ntabwo nari nakabonye Kigali iri kwaka nijoro yego mugabo cyo ninjiremo ngeze nyabugogo ndavuga ni rero ndi kumwe n'umusemuzi wanjye kuko uwo musudani nta kinyarwanda yaraza yego nawe ntago yarahaze uwo musemuzi kuko yari yarize Bugande ari mwene wacu ndavuga ngo nitubaza kuri Serena ni hehe abasambo baratwiwe yego kandi nico kwiba twaye dufite ariko twagira ngo bahita badushimuta ukagira ngo ute twumva ko umuntu ageze muri Kigali bakamenya ko uri umuturage bahita bagushimuta ukabura burundu bakakugira n'ahantu utazi ahantu kuko aravuga hari giye bukera twumva ngo habagaho abantu bajana abantu batari bakakugurisha tekereza umuntu w'umugabo utekereza kuba mushimuta bakamugurisha gari ubuturage kuko ubunagaragara pe ufite n'intuza nifatizo yego cokora mbabaga hari 2019 2000 oya naje mu cyo giye naje 2018 yego 2018 bambajije umumotari namubaza ngo kuri Serena nangahe sinamubaza ngo ni hehe kwiva hano nyabwo kugera kuri Serena nangahe ati ni 500 umva ni make noneho ntago nenda cirikanya ntaza hano yego nenda mu cirikanya nkute ntazi yonje ese mane okay ndayaguha mpita mbwira wa muse muzi turicara turagenda numvaga ikintu bita resansere yego numvaga bavuga ngo hari ikintu uhagararamo kikakuzamura ngeze kuri Serena mbona hari kwaka
ndavuga nti ni muri Amerika ngeze tumwe Biriyane karabaye noneho ahantu ari kwa kaninji turinjira amba ntanze namba z'uwo muntu bamwe bari kuri kishi baramuhamagaye baravuze ati okay mumureke nze kumufata araza mukumfata ngira ngo turagenda ku masekariye mbona nka saha ntanyinji zano tu akanza akantu umuryango ngo nibwo bwa baro yibonye funguka none nkabonye bwa mbere yakanze ku kantu nkangu uca gato yaragakanda mbona umuryango ngo uhita ufunguka mu gufunguka mbona rinje ngo twinjire mu kwinjiramo abarafunze mbona rebye kandi kantu mbona kana rakanze ngo numva ikintu ngo kiratuzama none njewe sinde byo kuje ngo nkareba wa musemuzi wacu kamambwira tugiye hemwa ko kiri kutuzama niho nari nakabonye lisanse niho nari nakayigiye mbona tugeze aho tugeze mbona umuryango n'ubundi ngo urafungutse ana Adrian ubwo noneho tuba twinjiye mu cumba dusengera abana ari yazanye bafite ibibazo turangije kubasengera no mu gutama gitondo mbona tunyuze hahandi yatunyujije waraye muri Serena nare muri Serena niho narayemo urinda buca ndi kumwe nawe mu gitondo azani batumaho yayi turanywa mu gitondo mba nasohotse yego dore inkuru na janye wacu mbabaza nawe ntumva ntazagira uzongera kunyirataho naraye muri hotel imana ndaje muri hotel numva ninagiye no mu kintu kizamuraga umuntu ntibakandaga nkuri iki kikagira ngo kikazamura umuntu ukagira mu muryango ugira ngo cyo umva uyu Yesu mpaka ntiwazamuye mwakira kintu sinzamuye ukinjije masanseri neza neza ubwo rero Imana itangira kunyaho cyane ubwo natangira kuza no muri Kigali gake gake biza ntangira kumenya n'abantu muri Kigali ndaza bumwe nibwo nafunga ingendo zo kujya Tanzania ngira inshuti muri Tanzania naba najya kuvuga ubutumwa muri Tanzania karara hani Kigali ngenda nyireba nkangurutyo ubu nanje ubusige nivane cyari iwacu burera nkaza muri Kigali ukaza muri Kigali wa ni gitangaza cy'Imana ni gitangaza cy'Imana kandi igitangaza gikomeye cyane nese mbwira urara muri Serena Hotel niki cyagutunguye sibyo iyo lift wagiyemo cyangwa iyo ascenseur ikintu hari bitanda hari aho naraye aho twaryamye n'ahantu hantunguye ikindi cyakabiri uko nakarabye gukaraba koko nyine yego banyereka ngo ni nkande nkangurutya ngo nkande noneho ikintu cyantunguye cyane nshimishe nubwo nababaye yuko amazi yanyokeje iryo joro oya amazi yaranyokeje ndasimbuka ntabwo amazi ashyushye amazi ambatura mu mugongo ndasimbuka nibagirwa no kuza nisume kubera uko ntanyokeje kuko nagize ngo ni umuntu ubikore kubwende nshi kuko urabona hari ico bita amazi yabirinduye nabonye ntuye umuntu ukurekura amazi abandi ari kubaho konjenje warandebye mpako ageze ate arikotse ubwo sinzi bagirwa amazi na ganyokereje muri Serena n'ukuntu nakubisuruye usoka na Yesu nta Yesu meni bagirwa ngo cokora ngirisha nkubitana na wa musemuzi wanje sina kubitana n'abantu ugusi iyo kubitana n'abantu bambaye busa kwe ubwo urumva ni ikibazo nange nari ndi kwitabara kuko nari byari bincanze eh wogi kuza hano banyu bari kunyica eh urumva ni ibintu byari inteye ubwoba kindi cyakabiri ntazibagirwa yuko ikintu canunguyemo najaga mu bwiherero nakwicara nkabona mu kirahure ndirebye oya ngagiruka tekereza umuntu ajye mugira kwicara nkabona nundi mugabo aricaye kandi ninje urumva ro byanteye kuncanga kuko nabonaga umugabo yicaye naricaraga ngiye muri za toilette zo kwicara naje kwicara nkabona nundi mugabo imbere yanje aricaye byarantonze kugira ngo ubushire zari zibiti icyo zibiti zimwe wakubesha wamanura bakaguru ubwo rero ukumva nahagurutse inshuro enye kugira ngo menye ko ari njye n'inshuro kandi namenye ko ari njyewe isura iri kuza ari yanjye narunama nkabona n'undi arunamye urumva rero ubwoba n'icaro bihita bifata hari ukuntu wajya avuga ngo izira toilette akenshi ngo ziracangana cyane cyane ku muruvuye nko mu giturage yego bwa mbere uyibona ni toilette ubona nziza cyane irimo amazi meza cyane nayo ubwayo ni nziza n'umweru dededede bwa mbere ikibona iriya toilette ntabwo yigeze wibeshye ngo amazi ushaka nko kuyanywa oya ikintu cyambaye n'ico kikirahure kuko bari bana binyeretse aranyetse ngo ndakanda hano wa mugabo yari yabivuze mu cyongereza yereka intuza namubwiye ko ntabyo nzi arabinyereka ariko icankanze n'ico cyo kwicara nkabona n'undi aricaye n'intuza ibindi byankanze ni bya bindi umuntu akarabu gashire ibintu bigahorera niganyu ninje bikubise mita nkura intoki
bakundi bakarangwa intoki zumuke niganye narakarabye nanje nkurikiye umugabo mbona narakabye ajanyaho nanje nagakugira ngo ntibamenye ko ndi umunyacaro nanje mpajanye numva kirakubise mu kubitanga kongera hanguri ukora no mwuka wacarahoreye uziko kiza kiri guhinda mu guhinda gihoreye mu gukubita umwuka mitanye naho hanguri cyangira ngo warije cha kubita cyane intoki zigashya urumva rero naco ni cyane cyane ako imana yaje gukora nibindi bikomeye cyane uza no kwerekereza no mu ndege nagiye mu ndege ndimo mu ndege bwa mbere ndege nayinjiyemo mva mu mujyi wa Mwanza n'ingira Dar es Salaam ni igitangaza gikomeye Gerard gikomeye ibaze wa muntu uvuye muri bwa buzima bukomeye ukinjira mu ndege kuko indege twayirebaga mu macura abone wacu indege yabaga iri mu macura tukabwiye se tugasohokana tukaje kurara mu gutere indege uko ingi none uwo munsi mwene diri hane ngara yicaramo naraye ntasinzira uwo munsi teke barayikase ndarameza uca ndifuza kureba indege niyo nayikoroba akaba ngo senyigende mu Gabani nyikoreho sinyigendemo. Yeah. Ikintu cantangaje ni kimwe twinjiyemo tumaje kwinjira mu ndege urabona ko nihaguruka barangije mbona tuno tuno basa nk'abasunika imiti mbona turehe ibyo kurya bakobwa bari gusunika. Noneho maze umusemuzi wanje ntimuno baracuruzaga. Niko namubajije. Ati oya atangwa bacuruzaga atubwiye babiri mwitike. Yeah. None se nanje ubarama. Ati ndacubaza twese ufite itike. Yego. Kubera ni wagiraga ubwahita ambariza ati ngahore muri biri ibyo ushaka abandi ngene yari amataya nido numva kuko amatani ari cyo kintu gikomeye numva kumbese numva mu buzima bwanje ni ntera imbere zajya kunywa amatayifu ya nido numva ari ryo raharyanye yego ambarize hari yakara amataya nido umvange yego urumva rero ni ikintu gikomeye kuri seka zuba no kwicara mu ndege ukanayiriramo mwene Diliane ubwo rero ikintu cyanyobe ni kuba ngo mu ndege baracuruza cokora barahita nsemura ati ntago bacuruza tegeka ibyo ushaka urumva ndarinywanywa mu ndege nicyo cyambayeho bwa mbere turagenda ntago narinzi ko indege zose hari ukuntu zigwa hasi ku butaka yego ariko indi yaratuzanye isa nk'iyegereye isa nk'iyihagamye ku nzu hangurutse tuvamo tutarakandagira ku butaka byarabaye bita twinjira mu ki mu nzu niko bigenda n'undi kubibuga bikomeye urumva ni amateka kuri mwene Diliane aho ndi wakubiterwaga mu nzu umukubita ari hanze rero kugira ngo umve uvuye mu ndege winjiye mu nzu nuko ikindi cya kabiri ni tapirura yankubise hasi ni ibintu bizwi narakibonye mu bantu se Mubantu hagana hehe mu Dar es Salaam Oh yes Dar es Salaam cangu bisaje tapirura winjiye mute ureba ikintu cyune kiba kizamuka baravuze ngo niho turanyura noneho imbere yanje hari umugore yego nanje njaho none wa mugore uri imbere avaho avuyeho ngira ngo gitegeko rya ku kibuga retegetse ko twese tuvaho nawo cyaca komeye kumvana jara cara nkubisa no munsi y'irenge ndabambara ngo ku mugongo w'umugore umusemuzi wa gatanze nawe ari kudukurikira arabizi ufata umugore w'abantu umugore mugwaho umugore antutse mu cyongereza no mu giswere Gerard ariko ndavuga nti naco nushaka kuntu kari kurandamiye kuko nubundi iyi imana itagwa ibyo biro binini wari ugiye gusimbuka wari ugiye gukora iki urabona kuno yavuyeho no kuko nena kigiye no ndi gutitira mfite ubwoba gabwoba no kuvuga ngo baravuze ngo mvaho mbanavanye nka guca kaguru kwakundira raha nanje mu kubambarangira kirambaza ngo kuri wa mugore tujye kugwana hasi kuko nasanze afite ibiro byinshi rero bituma hagarara wa mugore ntuka mucongeze ntaco ntuka ntaco nza ari kurandamiye ariko dushimira imana aremye n'abagore banini ngo bazaramire baseka zo yaba ari muto nkanje n'icyo tutaraguye hasi ariko yari muni ico gihe arandamira ibyo ndabishimira imana umvise udasebye icyo gihe umvise udasebye narasebye none nambaye ni kote jera wege nambaye ikote ico gihe narasebye abantu bose barandeba ariko nabandi ntaco ni urugendo rwo muri yeso ndi kunyuzurwa ibinzabimenya I know gutungurwa ni ibintu bikomeye cyane narasebye cyane uwo munsi ahubwo naho uri umugabo narasebye kuva gye muri ubwozima ugatikwitana no muri ubwozima bwo hejuru cyane yego ni kintu avuga ngo bundi wagakwiye kwiga ariko wakigiye nyine muri ubwozima ntabwo yigize ukiga mu wundi buryo nabwo imana ibishimirwe kabisa yego ni byinshi cyane twagakwiye kuganira by'ubuzima watuganirije ku byeke n'ibyo wabayemo tugana ku musozo ndifuza ko dusoheza ku ijambo ry'imana n'iki wateguriye ku muntu uri kutwumva muri kano kanya nicyo muteguriye kigendanye n'ubuzima turimo muri nosi tutari twagira mu ijambo ry'Imana hari kandi kantunguye mu buzima ntasiga ntavuze yego nagiye kuvuga ubutumwa kabare urabona ko abantu bibufumbira baba bariza ariko ntibakunda kwambara neza mbese bo usanga ari uko twicaye mu ntuza mu modoka
hari harimo abazungu babiri b'abakobwa baba mama ne bari nabakobwa yeah noneho mba niceye mu ntuza mu modoka twe turimo bambonye bagira ngo ninje wize yego urumva kuri abazungu abone uri sumate bakavuga ngo uwambaye ikote noneho tugeze ahantu bita mu rugano rwa kabare uzikwabamo ibikoko yeah noneho rwa rugano hajemo ibikoko mu muhanda babazungu bavuga mu cyongereza ngo nifate telefoni bakamerere yego noneho bakomeza kuyimpereza mba ndayifasha ariko sinabyumva noneho basuzugura babandi babagande bazicyongereza noneho nanje ndakamera igikoko mu kamera igikoko noneho babazungu bahita bambwira ngo nimbaye mikorofoni aho kubimbwira kugira ngo nanje ntisuzuguza kubera murabiza abantu bavuga icyongereza nakunda gukurikira diskuru ya perezida karakana kunda kuvuga ngo so noneho nanje kugira ngo bambwire ngo zana telefone nanje ngahinduka ngo so kugira ngo baba nziko abaganda batazi cyongereza abazungu bakambwira ngo duhe telefone nanje ntiso abaganda bagaseka bakagira nkagira ngo ubwo nabemeje mbese ntibari kunyuma umuzungu ati mpa telefone ntiso abaganda barasetse Gerard baratembagara umuzungu ati wampa telefone yanjye ni ntiso kubera kariya kasoza ari umuntu wese izi icyongereza ahita ukoresha so noneho perezida ajya kuvuga wacu kumva so ubwo nanjye nkajya n'abantu buriya umuntu wese avuze so ariko ntazi icyo bisobanuye uwo munsi abahungu baransetse bari mu modoka abazungu bati duhe telefone nti so ubwo rero ni ibintu twahure mu rugendo rwa Yesu ntintuza ni ibintu bikomeye cyane ikindi cyantunguye nte nagera mu ijambo ry'Imana urabona aho navutse yego Iki wacu twari tuzi twe tuzi kurya amamesa kuri Noheli. Yego. Kuri Noheli amavuta twaryaga na amamesa nabwo gakarya umuhanga. None ejo muri Tanzania na mu giterane dukubita n'umuzungu wavuye muri Israel bita Abusharomo. Ubwo nanjye nari umushitsi ndi umutumirwa. Yego. Noneho ubwo twataga muri hoteli buri afite hoteli bamuguriye ariko bigeze nyuma hari abakire bo mw'iyo torero bavuze ngo turaja turabakira baze kurya iwacu baduheshe umugisha tugiye kurya ndavuga ibintu bize kuko abatanzania bari bahari tugiye kurya umuzungu wamushira imbere baba baramunkurikije noneho ngiye kubona ni ya meza utawarura utahura ugahita ukubitaga kigira nkangurike umuzungu ndamukurikira yabikora nanjye nkabikora none akubisa ngo uca haza ibintu by'ibihaza by'imituku none ndakabibonyeho bino bihaza abashabya bo babyita abatamere n'ubu narabimenye none nakibonyeho bwa mbere kandi urabona iwacu hariya mu rukoro dutera ibihaza bita amadegede tukabiteka ndavuga noneho sinanga kwimagina ko atari bihaza cyangwa kuva kuko abatanzania numvaga ari nk'abantu ari nk'abandi bantu batate nk'abantu abantu bishobora kuba ibihaza byo muri Tanzania batabitekaga ntategereze icyo umuzungu arakora umuzungu arakubita rwa ruhaza mukuza bararufashe rw'umutuku mukuru ufata rushera ku isani nti nanje batancishamo ijisho nanje mba narukace narufata nti umuzungu aragikoza nanje nico nagikoza umuzungu ararya araryangiye ko nambona rwa ruhaza ageze nkangurutse nanje ndaryamo gukubita Gerard Dorivise byose mu kanwa ndabe iyo nshira mu bantu ndavuga nti ndaje he ubari mu biryo byanyuze nico gihaza cyitwa batameroni urumva ndakirya nabaje umupasiteri w'umunyarwanda bita Daniel ubakora za kigoma ndavuga nti kuki biriya bihaza batabitetse ngo batumye igihaza kibise nti nabazungu barya ibihaza bibise ati araseka aratembagana ariko ahita kuvuga ati n'urubuto akurikira shisho media arabibona arabyibuka amaze nti naho ibihaza ko batabitekaga yarasetse ngo hasa buri cyo nsubiza rero urumva ko Imana yatuvanye kure urumva ni kure ikomeye rero ico nateguriye abantu tutagiye kucyo yateguriye abantu watubwa ukuntu wambaraga imyenda icitse inyuma ku kibuno uyu munsi wambaye amakostime wambaye neza kostime ku nshuro ya mbere ryari inshuro ya mbere kostime nayambaye muri gereza hari naragera hanze hari umugabo bafunze w'umukire yaregwaga na burarirwa yego noneho dosiye yari yaranze kandi bivuge mu buryo nk'ubwo yego baramundangira ngaze musengere kuko yahoraga ahora baje kuri 30 y'agateganyo ariko abona mvuga ubutumwa muri gereza yari umuntu upinga abantu b'Imana bageze nyuma ati nyamana uje kura mugabo akagusengera bizashoboka umugabo araza ndamusengera ndangije kumusengera Imana impishurira iby'igiza mukorera hashize ukwezi kumwe baramutumira irubanza rwe rwaranze ajya kuruburana yego agiye kuruburana aruburana mu mize uwo munsi Imani imutabaye akigera muri gereza kuko bahisamo gabanyiriza ibihano arageze muri gereza aravuga ati nagutumiye ikoti yego isayizi yawe nayibonye antumira ikoti ry'amaboko magufi n'iryo natangiye kwambaraho gamwe gadudaga kuko yabaye muri Kongo cyane iryo koti niho nambaye ikositimu uwo munsi ndyambara Gerard
niriwe nzenguruka igipangu nzenguruka amaboroka yose y'imfungwa ho ziri mbereka ko nambaye ikoti yego ariko mwiza wijijisha kwaje nizo minsi imana arimo azimitsi bwira umuhanuzi ngo mubwire kujye kuzambara ikositimu oya ureyambara ku banda yambaye dore ndazenguruka amaboroka hose ndazenguruka ngenda nimbe simpindura inyo nabane ntaco imana inyambitse ikoti ngo navuka none nakwambara ikoti nambara ikoti muri gereza ngeze hanze nyasohoka narabiri arasaza asaje 2016 nkorera imana ngenda namaguru umva zanya bihonje azamukamira imyenda niki ntayo undi muntu wampaye ikoti nico 2017 kugiye kurangira ni umupolisi yego ni umupolisi ne wampaye ikoti imana imuha umugisha akamusabire n'umugisha yampaye agakoti ama nipantaro yikoto yego uwo munsi gitane nahagazemo Gerard yewe data nambaye ikoti naho n'umupolisi yego umupolisi aramuye ati mfite ikoti nkundaga ndari guha bandi kubisemo ngo bitema gakoto aba nkubisaga kweto ka congwe uwo munsi yaranyambitse anyambika n'agashati yewe Gerard dore imana we uwo munsi niba naravugaga mu biro 50% ndi mu mwuka uwo munsi najye mu 80 dore kirere nabwe ngo imana izanyambika nkaje ndakubita karenge kangurutse imana yanyambitse ubwo natangiye kwambara ikoti numvaga koti kaje ndagenda ngeze bugande undi muntu nabanyambika ikoti none umusige namwe muri Kigali muri kunyambika ikoti wambaye amakoti gusa yambaye ikoti pe imana ampa umugisha wo kwambara ikoti ubwo kuva ico gihe ikoti rya mbere ni muri gereza naryambariye irya kabiri ryanshimishije ubuzima bwari bwaranyise nabona abandi bari kuvuga utumwe wambaye amakoti kuko ico gihe nagatuti ntago bari bakikamba kubura ibyo kwambara agatuti niki aho guhagarara rugiye kubwiriza mbese ko natubwiriza mu biterane ari igihe ubukene niki bituma abantu batakugira ikizere kandi ufite ijambo ryo kubwira abantu ariko imana ifasha umupolisi mukoreramo yaramaze imyaka 8 atabyara imana imuntu umaho ndamusengera abyaye ico gihe aravuga ati vo nkwambike amikoti ampereza ku pantalo n'intuza aravuga ati iri nishimwe kandi nzakwitaho ko kwanyiseho uretse no kumpira iryo kote n'ubu turacara abavandimwe n'iyi myaka ishize yose iyo bamwimuye habe yakoresheje ubukwe barantumira ni n'umuyobozi pe arantumira ati vayo kubera ibyo bintu imana yakoze rero urumva aho natangiye kugenda ni naryo kwirata mvuga nti Yesu buriya zabikora buriya niba Gerard ampaye isaha nari nzi kuyambara ninshaka ngende ndata Gerard ariko Gerard urabizi ko abantu bavuga ngo turi kwirata twavuga se bavuga ngo turi ariko Gerard uzi nk'ubu uvuze ngo urampinga nukuri kw'Imana n'umurenge nabwira ko Gerard yanyemereye inka hari umugabo uherutse kunzanira inka kandi kera ntari nakizwa nagiye gusaba mu byarabanje hari imbe babita za kizungu mubyara wanje nagiye kumusabanga nagize imbe bakizunguje ndayahiriye sandrume aravanga inzara iwacu izadutera tuyirye cyangwa tuyigurishe ariko ejo mundi umugabo akwima imbeba kwere imbeba ejo mundi umugabo w'Imana wahariye musanze w'umukire yanzaniye inka y'inzungu aravuga ngo nazanye ikibazo umugore wanje arembye Imana iramukiza iyi nka y'inzungu izagabure bawe abana mata kandi arimaze iminsi Imana imbwira ngo ngiye kuzaguha inka uzanywa amata kuko nkunda amata uzanywa amata inka y'inzungu arayishorera iraza ubiwanjira iyo iri kureba ireba neza cyane abandi nanjye natangiye kuba umworozi kubera Yesu nabaye umworozi kabisa ndi kwigera mu rugo mara muri gitondo nka kwa kundi abantu baba bafite ibikuyu nanjye ndi kwikenyeza gasome nka inyuruzi imbere kugira ngo ihume ndi kuba mbese imenye ko ndi shebuje kuri boss nuko sasa rero tugana ku musozo rero mu minota mike wabwira iki abantu ku ijambo ry'Imana ryo bateguriye ico nabwira abantu wenda mwibihe bigoze igihe mperuka nuko nakubwiye ko nahise mfusha abantu ariko ndi kubwira abantu gukomera no kwihangana ukomeye cyane muvandi navuye hano kuwa gatatu mfisha nyogokuru kuwa kane kuwa gatandatu mfisha petit frère wanjye nkurikira napfisha uwo mukecuru wanjye kuwa kane kuwa gatatu mfisha nyogokuru urumva atari imana nabwo gushobora kuvuga biba bigeze ariko ibyo byose haracara ibyiringiro ko nuko kandi isa yari igeze ukomeye cyane ubwo rero ariko ndakomeye nkomejwe n'imana ariko nabwira abantu ngo hirya y'ubuzima hari ubundi buzima hirya y'ubuzima hari ubundi buzima ikindi cya kabiri nta buzima Imana itahindura gatatu uri mwese ugihumeka uri umukandida w'ubuzima bwiza kubaho neza Imana yabikora ukagira ibyo ndiyo jambo naho abanyarwanda umuntu wese wabona yihebye waba mbona akabona ku buzima bwe bwarangiye nkuko twatangije ikiganiro kigaragaza aho navuye nababwira ngo ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana yanditse mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana 15 karindwi aravuga ngo nimuba muri njye amagambo yanjye akaba muri mwe munsaba ico mushaka muzagihabwa reka tubabwire ngo uyu munsi aba waburaye
ariko abantu bakwitondera tukuzi uyu munsi ariko ejo ntabwo tukuzi gera nkuzi uyu munsi wamba dutanu fure twiza niko boyinza wenda yuko batari gukureba nishati nziza no kwitora kwa no kuvuga kwawe ariko ejo ntabwo nzi ukuntu umeze rero nabwira abantu ngwara cari byiringiro ko igiti gitemwe cyongera gushibuka uyu munsi waburi kurira ariko ejo waseka uyu munsi wabubabaye ariko ejo wakwishima ubwo rero nicyo nagira nte nagira kandi mbwire nabantu wenda basubizwa cyangwa gasubira ntukirenga ku mugenzo utari wasubizwa hari genje nasubizwa uyu munsi ariko ejo gasubizwa ibirenze byanjye yego kuko hirya y'ubuzima hari ubuzima iyakurebye ejo yareba runaka yeah iyageze wa igakomanga ikinjira ejo yakomanga no kwa Gerard ikinjira cyane rwose iyahinduye ubuzima bwawe yagera kwa Gerard igahindura uburenze bwawe reka tubwire abantu ngo Gerard ari kintu nabwiye imana ndayibwira imana yo mwijuru mana ibyo uzama bizatuma ntakubaha byatuma ntirega ku bantu uzabireka ariko ibyo uzama bizatuma nca bugufi nkakubaha ndetse bikantera ishimwe ryo kukuvuga nagutse ibyo uzabimpe ibyo uzama nagera kushonje nkaba namuha uzabimpe imodoka uzama yatuma ngera ku muntu nkamusiga mfite mu mwanya uzayireka ariko iyo uzampa nanyura ku muntu imvura igiye kunkaba ngo nawe vote ugende nubwo yabananiwe iyo uzayimpe ibyaguhesha icubahiro nanjye bikampesha icubahiro uzabimpe ariko ibyo kwirata no kwishira hejuru ibyo no nibyo nabwiye imana rero ijambo ry'imana nabwira abantu imigisha imana iduha siyo kwirata imigisha imana iduha siyo kugaragaza ko turi abanyacubahiro iby'imana iduha bidusaba kongera guca bugufi kugira ngo imana yongere tuzamure kandi ngo nuca bugufi nzakuzamura niwishira hejuru nzakumanura rero uwiteka abashikiye mwe mudukurikiye kuri mbabazi Gerard kandi nkubwire ngo hirya y'ubuzima hari ubuzima imana ikura kure ikageza kure nta buzima imana itahindura yego ubu umuhanuzi igeze kumbwira ati mbonye uzenguruse South Africa ndatekereza nazizenguruka nte yego ntekereza aho navutse cyo ncamye natekereje cyakabiri nari nzi ko umuntu aje mu mahanga ruko yarangije ibitabo yarangije kaminuza yacu nkuru y'ubutare kuko niyo numvaga kera ari ikomeye n'ubu hari izindi dufite mu Rwanda ariko babimbwiye kuko impamvu mvuga ngiye kubona mbona imana irabikoze Gerard East Africa ntajyuga imana itari yangeza amina suburanga subwiza ahubwo nizaneza z'imana iyambaba z'imana nihandi twabwiye ngo ntakure imana itava n'umuntu nta nayitagirite itamugeza ntawe bitabera nawe byakubera Petro ravuze ngo menye yuko itarobanura kubuto nubwo mu mahanga yose uyubaha agaca bugufi uzamwemera ndibuka ijambo Yesu yabwiye pe yabwiye abantu bari gutwangiye kwa nuza kwa zaka yarababwira ngo nazanwe mwisi n'ikizima wowe utari waba muzima Yesu azakugira muzima wowe muzima butari bwahinduka Yesu yaje kugira ngo buhinduke rero hari amahirwe yo guhura na Gerard ari mu ivatiri ejo gore nawe ari kugenda muri Vewiti soko kabisa ndahanuye mwene diriya ejo wahura na Gerard uyu munsi akubwira ngo ndishuri inzu y'ikode ejo bakagubira ngo dore umudugudu wa Gerard soko uko nikite y'Imana nijo nagize yere kwanja hanze fungura idirisha bona ryamye harakumuhima ndeba amazi ari kwaka ndavuga nti mwari yamazu ari abantu baryamye banyirayo bayaryamyemo kandi hari n'imbobo ziryamye mu kiraro ariko hirya yiriya mbobo iryamye mu kiraro ejo yaje mwiriya itaje nayo ikabiyayo rero hirya y'ubuzima hari ubundi buzima hirya yo kubabaye ejo byakemuka Gerard muzi umunsi yamba agasaka umukara yewe mwene Adrian ejo twakubitana zahabu yewe yambaye zahabu ameze nkangurutse jana buretse ngusetsa akantu gakomeye nigeze kuje wacu kuhitamo dutriningi nemva nyi Tanzania agapantaro kumwe no gakapira kumweru tutugeze kuhitamo agasupresse ndavandi kave ku mana zamuke wacu nari ntweke ndazamuka ndi muri kwa marato nambaye imbere nambaye umwe amatriningi umwe n'umukara kuko kera nafanaga apere aba n'ubu ndambese iyo nje kugura ngo umwe n'umukara ndazamuka ngeze ku isantere y'iwacu abantu babasotse mu kabari n'amacupa y'inzagwa n'ibigayo ati muze muri mwene Diriyane ati buriya subwiza imana itanga ahubwo yari itukuje nabone Yesu wangezeho uko yavuze ngo umva abakecuru bati yemwe we ati iriya ni inzobe si kuriya niko yarebaga we kuriya ntago ariko yarebaga kuriya ni ukwitukuza uwo Yesu yahuye nawe ntago urasa wundi wirwaga ari kuriya mu bantu we oya yari itukuje maze ndazamuka icyo gihe bari bajye kugurisha umurima wa mama kubera yari imideni mu muryango barafashije cy'umurima cyo gihe bagira ngo n'umuri koko bari baravumye ngo iwacu ngo ni urugo rwo muri Haiti ni urugo rw'ibiza ngiye kubona ngeze ahantu bari gutera imbago bajye kugurisha umurima wa mama kuko mama hari umuhungu wacu ubucura yarafashe amafaranga atega igipapuro cya mama atabizi nanjye ndahageze maze kubera bari baradusuzuguye mba ndahagaze ntimurakora icyo aho mu murima kuko Yesu hari aho yamvanye ngo turi kugurisha nyoko ngo twishure nanje ni hotozuri irimo inkwavuke cyari cyangwa inkwavuke butare sinigira umuke wari burera kobera kugira ngo mbereka ko mvuye mu mahanga na mvuye Tanzania
mukuruma vama vama nihinduza urunyenduke muvuyemo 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 muvemo vuba vuba mugire vuba watwishura ntari mangahe 2008 muvemo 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 mama yarasiga ari kuri atazi ko nageze ku murima bagiye kubona abana nzamu ya gatiriningi ti pa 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 2008 banayi bahaye fata igipapuro cy'umurima ndongera nkora marato bati ari tukuje shtu ndagiye nageze kuri mama nti mama kiri igipapuro cyawe kuko mama afite umugabo kutareyo aturinde nifata igipapuro cyawe ndakizanye ngure ninje mama ngo mwana wanje we ngo nanze gupfa kugira ngo nzarebe ka bana banje bazantabara reka nkubwire wowe udafite umumarejo wagira umumaro wowe udafite ico washobereje wagishobora wowe ubona ko byarangiye nyuma ya zera imana irakora irakora ubundi kanze nkubwire ubundi kwitoza nk'abanyakigali uko no kwitoza kugenda nk'abanyakigali uko iminsi miri iminsi mike yerekwa mfite n'uyu mujyi mane zawungezamo zawungezamo kabisa iyo mpamvu rero iyo ushatse kugira uhitangira kwitoza nkuko Gerard ari gutambuka kavuga ataha mukanya nka ihejo muri nakubikunda kubise nakubise umutwe kukirahure bari kunyambika ikote hari abambika amakote ntabwo nakonjya gukubita ikirahure uzaho nanyura maze iminsi ndi kwitoza umujyi ukanyuzura ariko ndi kuwitoza kugira ngo nzawuzemo nta dodani ndagoga rero nabwira abantu b'Imana mu ijambo yarambiye ko aho hose ubona ubuzima burangiye Imana yabutangiza bukaba bugahinduka ya Rokosi cyane se kazo akora natwe mu cyiki kiganiro turasetse turishimye turanize Imana ibanye natwe Imana iguhe umugisha murakoze cyane Gerard wamfasha nk'abasengera cyane Mana mu izina rya Yesu mbere na mbere ntago ngiye kure nsengeye Gerard sengeye cameraman reko bagirire neza reko baho umugisha ho umugisha badukurikiye kuri mbabazi Gerard abarwayi batureba reka nyagasane ubakize abafite ibibazo byanze gukemuka mu izina ry'iya duhamaga yitwa ishobora byose bikemuke uhereye aka kanya abari kurira bari kure wabavanuka bageza heza aba abishwe n'inzara wabagaburira ababuze ibyo kwambara wabambika uhereye aka kanya dusenge umuntu wese dukurikiye kuri mbabazi Gerard akibona iki kiganiro uhindura amateka y'ubuzima bwe reka abone ukuboko kwawe mu izina rya Yesu Kristo uhereye aka kanya waba udukurikiye uri ku isi ahantu hatandukanye udukurikiye aka kanya kanone haracari ibyiringiro yuko ukuboko kuwiteka ijambo ryaramwe ngo iyirambo y'ukuboko ihaza ibyaremwe byose reka Imana ikugenderere reka ihindura amateka y'ubuzima bwawe yewe urwayo waboze ukira reka uwiteka ategeke kukire urakoze nyagasani ngaho gira neza iyi televiziyo ndayisengeye ukomeze uyagure ukomeze uyishigikire uyifate mu biganza uyirinde ingungu n'ingese kuko uri Imana ishobora byose amavuta y'igikundiro aje aboneka ahantu abari bafunze imiryango yo gutabarwa uyifungure nyagasani fungura imigisha kiza abarwayi abatubonye akakanya kanone buri wese afite ikibazo reko gikemure ngaho urakoze ko twakiye amashimwe ko harabukemura ikibazo ko harabukije indwara mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen.